ubundi nitwa Mukarurinda Alice, nkaba mfite imyaka 37, nkaba mfite umugabo n'abana 5, nkaba ntuye hano i Nyamata, nkaba narize amashuri 6 abanza. Ndetse ukuntu byatangiye, intambara igitangira, intambara itangiye, mbese ni ukuvuga ngo yatangiye kera, ariko ubwo nibwo Jenoside yari itangiye. Ubwo nari maze umwaka umwe nimariye, nuko noneho rero byumvikanaga ko nasa nk'aho ndi umugeni, nkiri umugeni. Yari afite 9. Twirukanse turagenda tuza guhungira ahantu ku kiliziya, twari tuzi neza yuko ariho dufite tuzabona ubuhungiro. Byabaye ngombwa yuko bazana abasirikare bari bahuruje aturutse mu maprefetire atari amwe araza. Haza amabisi menshi, bazana abasirikare, bazana intwaro zose, bazana imbunda, mbese ibikoresho byose. Badusanga ku kiliziya, hano dusanga ku kiliziya, ubwo ngo hari famiye zanjye zose zari ziri mu kiliziya mo imbere, nanjye nari ndi hanze, ubwo ndi kumwe n'abandi mfite n'umwana.